siyo univi nurengira cyangwa siyo ushimye nushimagiza aho nuyubona ishitamba mazuka jugunya nugo wari wambaye gira gira aho niwishimisha ukarenza urugero bikarangira utakaje agaciro kandi kukagarura rihurizo ubigenze ute What's up people bimeze bite nanone ni Power TV show nk'ibisanzwe tugenda tubagerera hirya dushaka impano zitandukanye tugira ngo tuzibamurikire murebe abantu impano baba bafite ngende M from nk'ibisanzwe uyu munsi turi kumwe n'umucuranzi wa gitari si umucuranzi gusane n'umuririmbyi afite n'izindi impano zitandukanye katumuhereze ikaze ubundi atwibwire bimeze bite sawa amazina yawe bakwita iki anyita cyubahiro reponse cyubahiro reponse umucuranzi kabisa tukubona wa witwaje na gitari mbere yo kugira noneho dukore n'ibindi byose banzo bemeze abantu badukurikiye kuri Power TV show ukundana nawe bisano kubona ijuru ryabari toya riratunyurange nawe imbuto zineza ziramera auri buri gihe niho nibanda nibyishimo kukugira ibyo nkorera nibyo bizatuma ruramba okay yeah tukumva isuririmba karirimbo kurukundo waba ufite umukunzi ra yawapi abacuranzi ndabaza ari ucuranga gutyo ugasanga ubukobwa buri kukwiruka eh bibaho ariko boni nkabanga yese bakwiruka ya ni nka batanu tu ko bakatira bona cyane ese batanu ni bo bari hafi mbese eh ni bo buri ambona kenshi ariko ubwo nyine hari nabandi tu watangiye gucuranga gitari ryari tangiye mfite imyaka 16 ubona mfite 17 ngo ni muri uyu mwaka ushize watangiye muri uyu mwaka ko ndi kumva ubize se nkaho wavutse ubona gitari iraho ah ni impano tu no kwiga ubwo ari mu practice nyinshi ariko nevuba tu sujye abandika n'indirimbo zawe se indirimbo zo ntago nkunda kubyitaho cyane kuko ngiye nubwo ndirimba manza ntari hari umuhanzi sibye ko mbikunda nyine tu bisanzwe ariko abana ntago nandika noneho ducange nk'indirimbo y'umuhanzi wenda abantu bazi umustari kugira bayumve indirimbo wenda nkunda cyane ni iyingiyi nari ncuranze izindi ndaziza ariko aka karirimbo kabisa kajya kankora ku mutima nta ndirimbo yuriya muhanzi se niyo bosco wabuze gucuranga ko nzi ko nawe ari umucuranzi indirimbo kenda kazi ndanagakunda aho siyo univi nurengira cyangwa siyo ushimye nushimagiza aho nuyubona ishitamba mazuka jugunya nugo wari wambaye gira gira aho niwishimisha ukarenza urugero bikarangira utakaje agaciro kandi kukagarura rihurizo ubigenze ute ngira ubigenze ute kumboni yisi dutapfo na bubizi wowe iyo ubibonye ukora iki aho nuzi kuzatura nk'umusozi
bera aho ni wishimisha ukarenza urugero ikarangira utakaje agaciro kandi kukagarura ihurizo ubigenza ute ya ubigenza ute ya niyo Bosco nasi wenda mu bijyanye n'amashuri ugeze mu wakanga niga mu kabiri secondaire ubwo nangiye kubaza ngo sintago ari watangira kugera muri ari amashuri kugira ngo uhitemo ama section ako birumvikana ko nubundi uzakomeza kwiga ibijyanye no gucuranga numva ko ari yo mpano yanjye ndanabikunda ibyo nzibwo gucuranga si bijyana n'ibintu bya production umva ibingi bibiri live iyo uwize n'ibya production biragufasha bigiza amahirwe yo kuba wagera muri studio Umva se uzakora ibi live cyangwa uzaba producer u producing indirimbo za producer nibyo numva nkunda cyane ngo ni ukuvuga ko hari ibicurangisho runaka atari gitari gusa uzi gucuranga nzi no gucuranga piano hamwe na drum umva se intego yawe wifuza kugera ku ruhe rwego intego yanjye ni ukugira ngo wenda nzicare nko muri studio runaka mvuge ngo mfite mwa kazi cyangwa se wenda nikorera by'abantu n'ari akarusho iyo gose iyo revo niyo nishimira n'ibindi byose byahagarara ariko ibyo ngibyo byo kabisa kuko byajya bimotiva yuko nagera no ku rundi rwego tu ako guhera muri uyu mwaka n'ubundi utangira kugera buno aho ugeze bikwereka ko n'ubundi hari igihe uzagera ku rwego rushimisha inkuru rwifuza ndabibona kuko umunsi ku wundi bigenda bikura tu usibye ko nta promo nari nagira ariko ubumenyi bwo buri yongera nka promo wenda se wifuza ko promo yaba imeze gute kugira ngo nyine ugeraho kwicara n'abantu bo basa naho babizi cyangwa se babikoze hari inama batanga hari no kubona buriya akakubonamo impano akakwijyanira wenda yashaka kana kuzamura gusa none akabwa ati ngayigendere ntacyo ntagufashije sigeye noneho kwishakira bikaba ibyawe ariko hari ubundi bumenyi yaguhuguye urumvikana Neza kuri ubu se nta muntu muri aho urabyibuze ubizi kukurusha kugira mu mwaganire ye nta muntu numwe tu ibyo uzi gucuraga wabimenye gute ibi ngibi nyene usibye ko hari impano ariko nabikunze kera ntabizi uyu hano mu nkambi haje umushinga noneho biradufasha wari ubifite nyanza ngakoraho tu igihe tutari skora babahaye n'umwarimu n'ubundi ubigisha kuko gitari ni ikintu gikomeye cyane utapfa kuyigisha njye numva ngo hari ibintu bagira by'amanote kandi ngo birakomera cyane ya amanote yo nibi ngibi uri kubona mfashe babyita amanote ariko nta mwarimu baduhaye ni ukuvuga babizanye mu buryo bwo kwihugura bo bumvaga ko hari ntambwe turiho tu yuko ari ibyo gukorera practice ngo tugire indi level tugeraho ariko nta mwarimu Nana imanoti bwo yamenye gute? Yanga hari ukuntu nyine wegera umuntu akakwereka akakurusha rimwe na rimwe mu minsi iri imbere akaba ari wowe umurusha nawe ukamwereka ariko ibyinshi ni kuri YouTube. Okay. Ngira dushireho kandi karirimbo. Okay. Ndumva ubonye umwarimu ahubwo nawe wahita umurusha ibaza ahantu geze nta mwarimu wari ufite noneho umubonye kuko byinshi ubona ncuranga usibye ko baba bayaranyeretse ngo bafate utya ariko sorufiyaje nyinshi abari izanjye nihimbira nkazishakisha tu noneho nyuma y'ibijyanye no gucuranga niye mpano gucuranga byo ndumva indi mpano se naba mfite ngerageza gushushanya nashushanya designer z'inzu ibiraro ibintu nk'ibyo tu ako ari indi mpano numvise bambwiye impano ufite ngerageza kwigana mwanafunzi ku kiganiro akora bita waruzi ko nanjye ndishakira tu nk'uko nawavuga ibintu biri live
nange ntekereza ku kintu runaka ngahita nkivugaho wenda ijwi ryese cyangwa ukora mu bundi buryo bwawe ukora mu bundi buryo ariko bikajya bijya gusa nibyo to ndabasuhuje abadukurikiye mwese ntago byoroshye kwiyumvisha ko mu myaka ingahe iri imbere hazaba harateye inzara ndetse hagatera n'ikintu bita ubumuga ubumuga ni ibintu tudapfa kwiyumvisha ko twese byadutera kandi dufite amaguru ndetse dufite n'amaboko ubwo bumuga mvuga si ubwo kuvunika ahubwo n'ubwo kuremara kandi nta gice cy'umubiri na kimwe tubuze ubu bumuga bushingiye kukireka tubivugeho ubu ngubu amamashini yose twarayigondeye nko kumesa gufura aribyo bita gufura ndetse no koza amasahani ibindi byuma bigateka byibuza nka nyuma y'amasegonda 5 ukabubonye ibyo kurya ku meza ibi byuma hari gihe bizatumugaza reka dutekereze kugihe bizaba bitakiriho tuzabaho gute ko tujya gufata urugendo rw'ibirometero 5 tukagenda mu modoka twajya koza ibintu tukabyogesha ibyuma ndetse twajya no gufura tugafurisha ibyuma igihe bizaba bitakiriho cyangwa se ikoranabuhanga ryose rikavaho tuzakora iki icyo gihe tuzaterwa n'ikintu bitumuga kandi ibice by'umubiri byose tubifite turabashimiye ku mwe mwakora iki kiganiro waruzi ko cy'uyu munsi naho buta ndumva ubwo uzi kumwigana neza ndagerageza tu si iyo mpano yo kutayikuza kugira ngo izamukane n'ubundi ni ibingibi byo bindimo kandi nta practice nabikorera ndabikora hari igihe nicara umva ntekereje ku kintu runaka nka kivugaho ndi ngenyine bonda nkara recordinga ariko byo ntago mbihe imbaraga cyane byumvikane ko nubundi ukunda mwanafunzi ndamukunda cyane buriya nta kiganiro cye cyancika kuko harimo ibintu byinshi byigisha to muhuye ni kihe kintu wamubwira none namubwira ijambo ngo ndagukunda gusa nta kindi kintu wamubwira se ngo kubwira ibanga koresha kugira ngo abone bira bintu bari kutubwira usibye ko nabonye akaganiro ke live kuri YouTube asana habikora nkanje kuko we arareba ku kintu runaka wenda akavuga ati tugiye kuvuga ku matara cyangwa se ku mucyo twiremeye atari umucyo kamere w'iyisi yaduhaye tuvuge ku matara ntituvuge ku izuba n'ukwezi we agahita atangira utya akavuga mbona ko ari ryo banga koresha kuko nta rwose nta bisoma icyo koze inkuru zo arazisoma yagiye kuzivugaho niyo mpamvu aha bikura hatantera amatsiko cyane akugiye umva ko rimwe na rimwe yavuze nk'ibiganiro byerekeranye wenda nigihe kizaza kuntu abivugana nyine ukuntu bari kubivuga shora no kubyumvukagira ubwo eh hari utunashiramo dusekeje utundi dutangaje ukaba watekereza ati buriya yabyibajije ute ngo nshiremo aka kantu ariko nyine nge nkeka ko nta practice tu ashobora kuba yicara agatekereza iyo ari kuri recording kuko ari recording live bakabicishaho ubwiye ari kuri recording hari gye buriya itatekereza akantu yashiramo kakumva karabanejeje duri nkako kantu gutekereza ko hari gye ubumuga bwazadutera kandi dufite ibice byose by'umubiri nawe uri umuntu nyine tuwaye tuseka none tugaruke mu gucuranga nuhe muntu ureberaho mbese w'ikitegererezo cyawe ubundi ni niyo Bosco nubwo ntaragera ku rwego rwe mbona nateganya no kurugera ariko niwe kabisa kubera kutarugera wese uko yarugeze mbona ko ari birenze ibintu byinshi byicwa no kwica intege nk'ubu uba wiciye intege uvuze ngo ntago wabigeraho gusa nyine ikizere cyo kirahari tu usibye ko hari ibyo akora ukaba wagiraho nabona inzozi nkabona umuntu w'impumyi ngiye ureba nkabona singerageza no ku rwego rwe ariko ni ugukora tu we muhuye wamubwira iki uriya muhungu ndamwemera kabisa cyo koza gucuranga byo ntago mwemera cyane niba ari uko hari utwo nzisinzi ariko kuririmba kabisa na message atanga mu ndirimbo we ntago aririmba ikinyafu atanga message nziza kabisa none dusoza ngira dushiriye akaririmbo kamwe nkakahe buriya ushaka wo hitamo akaririmbo dushiriye Muza wanje wandutiye benshi mwiza we urumuziranenge uwo mu mata bateze neza begashengura urakoma Muza wanje wandutiye benshi mwiza we urumuziranenge uwo mu mata bateze neza begashengura urakoma Bega shenyura urakoma Okay.
urakoze cyane. Nonese ugira ahantu ushyira ibikorwa byawe, wende uri kwerekana ukuntu ucuranga? Ntabwo ndafungura YouTube channel ariko biri mu nzira, kuko akarevo ndiho mfite utuntu najya posting aho n'utuviews tukinjira tu. Noneho ikiganiro dukoranye hari abantu bashobora kugukunda none bifuje nko kukubona bakubona mu buhe buryo? Mfite phone na abantu nimero za telefone tu. 07/8/2567/61 zisubiremo umuntu utazumvishe neza yongerazo. 07/8/2567/61 Sa none dusoza sezera abantu bakubonye banakwishimiye, gira ikintu wabwira none dusoza. Abatubonye bakurikira iyi TV ndabashimiye cyane, kandi rwose mukomereza aho kusura ibikorwa byacu ni byiza cyane, cyane ko ari namwe mutuma dukora cyane, kuko aba bagabo babagiye bakoze akazi karekare cyane, kuko nimwe baba bagira ngo basusurutse kabisa. Ubwo rero ndabashimiye kubwitange bwanyu mwagize no gukora subscribe ni byiza kuri iyi TV, mwamudukoreye kabisa, murakoze. Sa kora subscribe wari kutureba none ni M Flow kuri Power TV show. Ciao ciao.